Hello guys, twongere tugaruke ku mateka n'ibigwi by'umusore wakiniye Liverpool FC yo mu Bwongereza witwa Diogo Jota. Diogo Jota ni umusore wakiniye Liverpool, ayikinira igihe kirekire, ariko Diogo Jota yaje gutwarana ibikombe byinshi na Liverpool. Bagiye bagerana heza henshi, bagerana kure henshi cyane, ubwo batwaraga igikombe cya Champions League, bagenda bagomeza kugenda bagirana amateka menshi cyane Liverpool na Diogo Jota. Diogo Jota ahangaha yari yakoze ubukwe, iki gihe yari yakoze ubukwe ameranye neza we n'umugore we, baje kuba babyarana abana batatu. Ubu ngubu abana batatu bose bakaba bariho, ari abana beza cyane barimo bagenda bakura, mu gihe Diogo Jota we yaje kuba yakora impanuka. Ubwo yakoraga impanuka agiye gutembera we n'umuvandimwe we, Diogo Jota ahangaha yari kumwe n'umugore we, aho yari amaze kuba basezerana, bamaze kwambikana impeta y'urudashira. Diogo Jota ahangaha iki gihe bari mu bukwe, ahangaha bari bari kwa padiri, bagiye gusezerana imbere ya padiri cyangwa se imbere ya pasiteri. Diogo Jota, dore aya yose ni amafoto ye, nabateguriye uyu munsi amafoto menshi cyane ya Diogo Jota, ubwo Diogo Jota yari yakoranaga ubukwe n'umutambukanyi we, ari we baje kuba babana igihe kirekire, bakabyarana abana batatu. Uyu munsi wa none ifoto nashatse noneho ko turi buganireho cyane, tukaza kuba twabona ibigwi cyangwa se uburyo Diogo Jota Liverpool yamufataga. Nagira ngo nkwereke uburyo Diogo Jota yaje kuba yakubahwa hano muri Liverpool, ubwo Liverpool yafashe urwambariro, mu rwambariro rwa Liverpool, aho muri vestiaire, mu rwambariro rwabo, aho intebe ya Diogo Jota baje kuba bayireka, nta wundi muntu ujya yicara ku ntebe ya Diogo Jota. Murimo kubibona ahangaha ko intebe ya Diogo Jota, habanza intebe y'umuzamu, aho umuzamu abika ibikoresho bye, hagakurikiraho ku mwanya wa kabiri umwanya wa Diogo Jota. Umwanya wa Diogo Jota nta wundi muntu wemerewe kuba yajyamo ngo abe yawukoresha, nta muntu n'umwe. Uno mwanya uzagomeza ubeho gutya ubuzima bwawo bwose, bigaragaza ko Liverpool ni icyubahiro yaje kuba yaha Diogo Jota, mu cyubahiro yamugombaga kuri byinshi bagiye bagendana muri ubu buzima, aho Diogo Jota yagiye ahesha ibikombe byinshi cyane Liverpool bari kumwe bafatanyije. Diogo Jota ni umukinnyi watwaranye ibikombe byinshi cyane na Liverpool, aho bagendaga batwara ibikombe mu buryo butandukanye, batsinda amakipe menshi cyane. Ahangaha Diogo Jota urimo kumubona ahangaha yegereye umuzamu, aha Liverpool yari atwaye igikombe, barasereburanaga. Urimo kubona Diogo Jota ni umwe mu bantu bagiye aterura ibikombe byinshi cyane hano muri Liverpool, niyo mpamvu Liverpool yaje kuba yamuha umwanya w'icyubahiro muri vestiaire, ifata intebe ye yicaragaho, banga ko hari undi muntu n'umwe wayijyamo, nta muntu n'umwe ugomba gusimbura Diogo Jota, bitewe n'ibigwi bagiye bageranaho, bitewe n'uburyo bagiye babana. Diogo Jota ahangaha urimo kubona Diogo Jota ahangaha yaramaze gutsinda igitego. Ndagira ngo uze kuza nyuma yo kuba wabonye ko Diogo Jota intebe yicaragamo nta wundi muntu wigeze wemererwa kuba yayicaramo, noneho ndagira ngo nkwereke Diogo Jota igihe umugore we yari atwite, arimo kugaragariza abafana yuko mu gihe gitoya agiye kuba yakwibaruka umwana we wa gatatu. Ubwo Diogo Jota yakoraga impanuka, Liverpool yarayipositinze nyine, imwereka yuko ari umukinnyi yari ikeneye kandi yifuzaga kuba yagumana nawe. Ahangaha ni Diogo Jota n'abana be, yari ari kumwe n'umuryango we. Dore urimo kubona iyi foto nayo yari ari kumwe n'umuryango we, bishimanye, batemberanye. Diogo Jota ahangaha aha yarimo kugaragaza yuko ashobora kuba agiye kuba yabyara. Nicyo ibi bintu bivuze: gufata ballon akayishyira mu nda, yamara kuyishyira mu nda akarenzaho umupira, ubundi ahasigaye agahita yerekana umwana arimo konka. Diogo Jota ni umukinnyi mwiza cyane wabaye muri Liverpool, ayibamo igihe gitoya ariko batwarana ibikombe byinshi, bagerana kure. Niyo mpamvu Liverpool yaje kuba yafata umwanya we w'icyubahiro, ikaza gufata umwanya we hano w'icyubahiro muri vestiaire ya Liverpool, ku buryo nta wundi muntu. n'uyu n'umwe wemerewe kuba yakwicara muri uno mwanya wa Diogo Jota hano muri Liverpool. Nta wundi muntu wicaramo, nta n'undi muntu wemerewe kuba yaba yajyamo, usibye ko umuntu wese uzajya ahaza azajya agaragarizwa ko Diogo Jota ari umukinnyi wabaye muri Liverpool kandi akayibamo neza, akayibamo igihe kirekire. Aka ni agaciro ikipe iba yahaye umukinnyi, bituma n'umwana w'uno mukinnyi Diogo Jota aba azabona yuko yakiniye Liverpool, noneho intebe hakaba nta wundi muntu wigeze ayicaramo mu gihe papa we atari ahari, bikaba byatera ishyaka n'uwo mwana nawe kuba ashobora nawe kuba yaza akajya akaba umukinnyi w'iyo kipe kandi akabikora abyishimiye. Nk'uko bisanzwe, Altoso de Baba, ndagusaba gukora subscribe, asigaye ubundi tugakomeza kubana mu bindi biganiro byose biri bugende biza. Ciao ciao.